Chérie, iwanyu basanze tumeze gutya. Nta kintu Nyegera, bagutwara nyegera, ariko. Nta kibazo. Zikumva Oya, nkuko yewe si ubwo wowe nawe ntabwo uriya kari no mu rugo. None se hari abahari? Nyegera, nyegera igikobwa. Ese ubu Ako se ese ndeba byo ni Ibi ni ibiki mbona hano? Mbese ibyo ubona ntibitangaje ni ibi? Ntiwambwiye ngo urankunda? Si uyu yaje ku mayeri. Mbese sinkukunda? Nanjye urambeshya se kandi da kumbwira ngo nza kugusura nawe wifitiye abandi bagutereta ku ruhande ntabizi. Mwese nyine Najya umenya kuvugisha Si nkawe. Ukunda cyangwa ukunda njyewe? Mwese nyine mureke mbabwire. Murankunda mwese? Turagukunda. Ese wari uzi ko nkwanga? Okay, murankunda? Ubu se njye naje hano nkwanga? Murankunda? Niyo se naje hano nkwanga? Narebe, ubwo rero nyine ngiye kubara gatatu, umuntu uri bunsome mbere. Kugusoma? Ah, ibyo nta Niwe uraba unkunda. Gatatu? Gatatu. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Hano? Chérie, uri he? Sawa, ngwino mu rugo ndagushaka. Chérie. Chérie, wahageze se? Ngakira agatebe bucenze n'akandi nze tuganire. Reka njye. Ntabwo mbwire ndi. Chérie, warora ariko. Sha, ndaho pe, nta kibazo. Se chérie, uzi ikintu mpamagariye? Ndagira ngo mbwire ko mbishaka. Ndabishaka ariko. Ase kureba hirya, ndabishaka. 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 Ibi ryose? Oya. Ibiki se ushaka? Ndabishaka ariko si ubwo mubwatse kujisha ariko. Ndabishaka, ndabishaka, ndabishaka. Byumve ko mbishaka. Iby'isi? Ndabishaka ariko. Humura, nimba ari iby'isi uzabibona urimo. Oya, ndabishaka, ndabishaka ariko. Fata ko mbishaka gusa, byumve ko mbishaka. Ni ibiki se? Ndabishaka ariko. Cyakubwira b'iki gihe babaye bati ese ubwo ngubwo nta matwi ugira, ndabishaka. Ese ni ibiki ushaka? Ndabishaka ariko. Urashaka ko ngusohokana? Uragira ngo ndakaze? Ushaka ko ngusohokana? Ndabishaka ariko. Oya. Mbwira vuba rero. Ndabishaka ariko. Ni ibiki ushaka? Ibibizo. Nta mafaranga nshaka, nta biryo nshaka, sinshaka ko nsohokana. Njyewe ndabishaka. Ariko ubu ngubu iki gihe babaye bati ese ubwo ibyo nkubwira ntabwo ubyumva cyangwa nta matwi ugira? Aha, birakomeye. Ariko ubu ngubu iki gihe niba byuzura mu mutwe ubigenere nahere avuga ngo ndabishaka. Aho bigeze no gukunda ntazajya ubireka. Ubu se iki ngiki kiba kindishije umubiri cyangiza kikagenda. Yewe mbivuyeho, mbivuyeho.